Wowe kugira amahirwe ukaba ufite nk'udushuri, wa mugore witwa Mukamana wepfira mu kabande, uramuzi, uramwibuka umugore? Epfiyo. Ufite Ndamwibutse. umugabo w'umusinzi w'igikara gutyo ukuntu. Ndamwibuka, yitwaga Rufonse. Rufonse. Yapfa mu gishanga. Urakoze cyane. Uriya mugore nawe ntiyari ameze nk'aho agiye gusara, birirwa bamwiba, nta kigori kimara kabiri mu murima. None ubu yarakize, yagiye za Kigali. Abije za Kigali. Abiye za Kigali, umugabo we asigaye yirirwa amuhamagara ati: "Ngurira urwagwa." Danse kutambwiye wayo we akora None ikibazo rero- za Kigali, ariko urya mugore ari ikizungereza. Ubu uzi ahantu Mukamana ageze? Yabaye umukiriya za Kigali, afite amazu, afite amamodoka, kandi nawe yagiye akora ubuyaya nk'uko bivuga, ariko kubera udushuri duke yari afite. Ariko danse Uzi inzobe afite?